Soni. Karame. Ko Soni yagiye ra? Karame. Niko Soni? Karame. Sonia! Karame. Oye, umva nkubwire. Karame papa. Umeze ute mukozi wanjye? Ndaho. Umeze ute se? Ni sawa. Wiri ute? Amakuru se? Amakuru ni meza. Umeze neza? Ndaho. Sha. Ese ubwo wateye mu izamu koko? Murareba umupira. Shatekera rwose nka uyu mukinnyi ibyo yabadukoreye. Ese ufana iyi? Agahungu ngo ni ka Bukayo Saka, sinzi ibyo kaba karimo. Ufana iyi? Yashobora gutuma mpindura. Ese Bukayo Saka ntawe uzi se? Njyewe se byanga iby'imipira njya mbimenya dadi. Bukayo Saka ni umukinnyi wacu, ni umwataka wacu. Mbese dadi. Dadi. Banza utere mu izamu sha! Ese wabanje ugatera mu izamu? Njyewe mba numva hari igihe umuntu akora ibintu nkumva nagera nkamukuramo nkayikinira njyewe. Warumbwiye ngo iki? Nari ndimo nkubaza. Ufana iyihe? Ubundi njyewe kipe mfana. Mfana ikipe nziza. Yego. Ahubwo sinzi ese wabaye woroheje ibyo bintu urimo guhata ni ibiki? Mama nari ndi gutegura ibyo mu gikoni. Ubu usanga ari mu gikoni? Nkwitabye nje mpata ibirayi nyine. Nyine iyi ni imirimo ya hehe? Yo mu gikoni. None se aha ni mu gikoni? Ariko nari nkwitabye. Tundurikira. Ese ntabwo uzi ko umugoroba wadufashe? Aha se ni mu gikoni? Ngaho rero mbwira icyo umpamagariye ngende kare njye gutegura gukomeza akazi. None se amakuru? Amakuru ni meza. Hano umaze kuhamenyera? Ndamenyereye. Rekera aho. Uragira ngo tuze kuburara? Ese nkubaze. Yego. Ubundi ubu ntabwo ari nyoko numvise? Ya, ntabwo ari mama. Mama ntuzi ko yagiye ku isoko? Uretse mwereke. Ariko ntukajugunye ibyo turya hasi. Ubanza unyumve. Yego. Uru rugo ni urwawe? Ni urw'ababyeyi. Ni urw'ababyeyi ariko si urwawe. Ariko se dadi? Cyangwa reka nkubaze. Ni ubu ngubu tuvuge yuko mbere yo kuza muri uru rugo nta bantu bari barimo bakora imirimo. Ni mama wabikoraga. None azakomeze abikore nyine. Ntuzi yuko se urugo iyo rurimo umukobwa ruba rufite byose. Dadi waretse kurangarira muri ikipe yacu ifite defense. Ikipe yacu ifite defense. Sikari iyoboye shampiyona y'Ubwongereza? Yego se? Cyane rwose. Yeregera ngo ni shampiyona sinjyana nabimenye niba shampiyona. Reba do. Iriya kipe dore irimo yambaye imyenda irimo umweru. Niyo mfana. Ufana iriya. Iriya dore yarangiye gutsinda ibitego 2. Wabibonye? Nayibonye. Iriya niyo mfana sha. Okay. Kagame nubwo karimo gukora amakosa ariko byibura bari bagerageje ibitego 2 tumaze kubona 2-0. Naho ubundi rero ibyo nakubwiraga ahangaha urugo rufite ba nyirarwo. Yego. Zigama imbaraga nawe uzakoresha mu rwawe. Ndabiretse ntacyo ngaho mbwira ariko mama mujyaga mujye mama dada nyine nta bindi bintu birenze. Nifuza yuko wicara hano tukaba twiganirira. Reka nyoko ntiyaza arabikurikirana. Ariko njyewe harwo n'umugabo wawe. Uri dadi? Uri dadi? Nyine menya yuko hari umugore mfite ushinzwe kunyitaho. Yego. Umugore yita ku mugabo. Ariko umwana ntabwo yita ku mugabo. Yego. Banza ariyo mpamvu rwawe rwakunaniye. Banza ariyo mpamvu nasenya. Ariko nizere yuko nagukomerekeje. Ntabwo byabura ariko hasi dadi ubona ngiye ntakeneye umugabo. Si umugabo ushaka ni uwiki? Mwese ubu ngubu ugiye gupfumbata mama mu cyumba ntawe mfa kandi kujyaho ibintu by'abana nk'ibyo ngibyo ngiyo. Iyo ugiye gupfumbata mama. Ninde wakubwiye ko nyoko umupfumbata agiye? Mbese njyewe umugabo wanjye ntiyampfumbataga. Nyine ibyo ngibyo ni iby'abana. Gupfumbatana ni iby'abana. Niba umugabo wawe yaragupfumbataga nuko mwari mukiri bato, ariko twebwe Dusheshe akanguhe. Okay, ntacyo ubwo, reka nihatire. Usanga nta rubwana buriho. Ari ubwana. Hariho ubwanwa, ariko urumva hariho ubwana. Oya. Ni twebwe ntabwo ibyo tuba tugipfumbatana, reka reka. Si tuba dupfumbatana, tuba twaragukurikije. None dore nta n'iki. Nka bariya turera, urabizi yuko tubarera nyine. Nari nzi ko urubyaro rwahagaze. Hmm? Nari nzi ko urubyaro Oya, ntabwo rwahagaze, ntabwo urubyaro rwahagaze, ahubwo gupfumbatana nibyo byahagaze. Nanjye umurebye mba mbona uzananira. Gute se? Umuntu utekereza ibyo bintu gutyo. Si ubundi ko urimo kundeba neza? Ese daddy, njye nkureba gute? Eh? Njye nkureba gute? Hmm? Njye nkureba gute? Gutyo. Bizajya Ah. bikunezeza. Sha, ya match ndabona igiye kurangira, bashyizeho iminota y'inyongera. Ariko ukunda imipira, njye ntabwo nkunda ibintu by'imipira. Ntabwo bikunda, ariko twebwe turabikunda. Ubundi se ukunda ibiki? Njye nkunda gusohoka mu mazi, nkarya ifi n'ifiriti gusa. Yego, gusohoka ku mazi ukarya ifi n'ifiriti. Yego. None se wa mwana we, ibyo bintu ubundi wabyigiye he? Se daddy, ugira ngo uko umpoza mu gikari niko abandi bana bampozaga mu gikari? Umugabo wanjye wo mu diaspora twarasohokanaga ku mazi, tukarya ifi n'ifiriti. None se nari mfite igitekerezo, ariko mu gihe twari turimo kuganira. N'igihe. Hari umuntu dukorana. Kugira ngo nzamuguhemo pasi. Ariko daddy, nawe urasetse, ukamba pasi? Ariko daddy, Hari umuntu ashaka kuguha pase, ashobora kugutangamo pase pe. Daddy, ndakurumbiye se pasi? Ntabwo ndumbiye. Ntabwo ndumbiye. None se kubera iki? Ese urandumbiye? Iyo pasi se imeze ite? Nyine mwana wanjye, urabizi se, uzi ko nakwifuriza ibibi? Ntabwo wabinyifuriza. Ntabwo nakwifuriza ibibi, ntibishoboka. Rero kandi buriya nubwo mwebwe mwihutira gukunda abadiaspora, njyewe ntabwo abantu, ntabwo nkunda abadiaspora. Oya, njyewe kandi buriya mba nanakurebera n'ibintu biri byiza, erega uri na mwiza. Yego. Uri na mwiza rwose. Urakoze. Erega turasa. Imfura isa na se. Imfura isa na se. Mwese, daddy wese uri mwiza. Ibyo ngibyo buriya wabibaza mama wawe. Uzajya n'umubaza, jya uzamubwire akwereke ifoto ya mbere namuhaye duteretana, yonyine ahise imukora mu bye. Ubundi mama wawe twakundanye rimwe duhuriye mu misa. Uhita umuha ifoto? Oya. Neza, nayo nayigendanye. Wabigenje ute? Yaragufotoye? Byabaye ibintu birebire. Ntabwo yamfotoye. Twebwe ntabwo umuntu agira aga smartphone ngo murahura, ngo umuntu ahite agufotora. Oya, wagiraga gutya mugahura, mukaganira, ubutaha mukazahura ku kiliziya. Nanone twahuraga ubundi ku kiliziya gusa. Ubwo rero umunsi twahuraga dusezerana ko nzamuha ifoto, nawe akayimpa, ariko agafoto kanjye yaranakerekanaga. Ko ari mwiza. Ah, kabisa, yayishyiraga no muri alubumu, yayishyira muri alubumu irimo foto z'abandi basore bamuhaye, agahita abona ko ari ryo agomba guhitamo. Ariko na n'ubu uri mwiza. Ah. Daddy. Ah. Mwese mubeshye cyangwa ntabwo ujya wireba? Njyewe nakubwiye ngo umuntu ubizi neza cyane. Buriya rega hari igisakuzo bavuga ngo ngo ubonye nyina ashaje ngakeka ko izo yakowe zapfuye ubusa. Nanjye rero ushobora kumva nashaje, ukagira ngo sinigeze ubuto. Kera twaracaguraga. Twaracaguraga. Rero uwo aranyiganye, ubundi narakwibyaye. Yego. Kandi daddy, abantu benshi bajya bambwira ko dusa. Wamara kumva ko dusa, nkahita ndushaho kugukunda. Imfura na se barangana, imfura na se barasa. Cyane. Baranasangira, baranasabana, sibyo? Yego. Okay, none se ako gapasi? Nta kibazo. Nanjye se nzakuzanira ifoto basi y'uwo muntu? Yego. Ahubwo uzayizana. Wenda mbere y'uko bon, nzakwibira akabanga. Nzakuzana agafoto mbere y'uko mbahuza. Yego. None se Wanze nawe urebe ko umwishimiye. Ntiwambwiye ko ndi mwiza? Kubizi ko Ntiwambwiye ko ndi mwiza? Mbese murasa. Ariko urumva umuntu twaba tuziranye nawe ni mwiza. Uko byenda kose, ntabwo reka njye ntabwo nagira n'abantu bajejeta amavuta. None se daddy, ikibazo mfite ni ikimeze gutya. Yego. Ko ngize amatsiko, basi wanyeretse gato ku ifoto ye, nkareba byonyine, ukazaduza nyuma naramubonye. Iyi nyine nzabikora. Basi bikorera. Nzabikora, hanyuma nzabahuze nyuma. Cya kirayi wahataga, ndabona ubushishi burimo kukirya. Gukimereza hano nyitunganye, reka ngiye guteka agafiriti. Ugiye? Guteka agafiriti, kandi natetse n'ifi. Ifi n'ifiriti, bya bindi by'umenyereye kujya ku mazi hariya, ni ugusohokera ku mazi. Ku mucanga. Ku mucanga. Ibyo biryo byo ku micanga biba bimeze bite? Ngiye kubiteka. Biba birumira pe, nta micanga birimo. Oya. Ndaza kugaburira byumvaho nawe. Ariko nawe mukumbuye. Daddy, wari ukumbuye? Ese ubu? Ubu se ntiwabonye ko nahise nzimya televiziyo? Nabibonye. Nahise nzimya televiziyo kugira ngo tuganire. Ariko tuba tumaze igihe tutanaganira. Rega niyo waba uri hafi yanjye nkubona umwenyura, mba numva ari byiza. Ni byiza cyane. Erega buriya nuko byabaye ibya kibyeyi, naho ubundi Cyari kugenda gute? Useka neza pe. Kukurusha. Useka neza. Sha, wigana nyoko pe. Yego. Ariko nyoko arashaje. Ariko nawe yaragusekeraga mu buto, ukabona ni byiza. Cyane rwose. Ariko daddy, urakoze. None se? Nawe useka neza. Ngo iki? Nawe useka neza. Akandi. We nta kintu wabonye. We nta kintu wabonye. Mbonye mu mamesa. Iyo uza kumbona mu buto bwanjye. Wari ukubiye. Ubu ngubu ibyo ubona ni ibyo mu mamesa, naho ibyo mu buto byo Ntawarubara. Mbese harabaye ntihakabe. Okay. Ni byiza. Ubuse Yego. banza ya macana arangiye na Bari kwamamaza. Yego. Ariko daddy, wazanguriye iriya yogurt bari kwamamaza. Iki? Yogurt. Si ibyo bintu mwakabyaranye, ubu ngubu uzajya unandeba ukambaramo wa mu diaspora. Ese icyo umwana ashatse se sakimuha? Icyo umwana ashatse se arakimuha, ariko umwana warebye hanze agakubitana n'abadiaspora, kuzamushimisha biragoye pe. Ngaho umaze kumbwira ifi n'ifiriti, umbwiye ngo ako gati, umbwiye ako gati. Yogurt. Iki? Yogurt. Ibyo se ni ibiki kandi? Kandi bari ubona muri televiziyo bari kubyamamaza. Biriya nzi kubisoma jyewe, nta biriya bintu byo birazinana kare kare kare. Bari kuvuga yogurt. Yogurt se ni ibiki? Kandi uri kubibona kuri televiziyo. Njyewe keretse umukinnyi arimo kwiruka nibwo mbibona, hari ibyo bavuga ngo ni hagati. Ariko daddy, ndumva inzara inyishe kandi nari ndi guteka, ntabwo ubona ko ndi kwayura? Urimo urayura. Reka njye gukomeza nteke. Harya ifi yahiye? Yahiye, nsigaje ifiriti kandi Nabimenye se. ibi birayi nabyo ndabona ari Aho yaza ariko. Rekera. Ariko daddy, waretse nkajya None guteka. se? Mama nasanga ntarahisha, urumva ndi bumubwire gute? None se ari mama wawe, ari na papa wawe, wumvira nde? Bose. Ninde wumvira kuruta abandi? Papa. Genda unsasire rero naniruhukire, genda, ndumva nshaka no kwiruhukira. Ngo? Genda unsasire mbe niruhukiye. Mugire gute? Ese wumva uruhe rurimi? Kubizi ko najya ninjira mu cyumba cyawe na papa na mama, none ngo ngende musasire? Suzi Ikinyarwanda erega. Ntabwo ujya wumva bavuga ngo imfura na se barangana? Imfura na nyina nabo barangana. Ibyo mama wawe yakora nawe wabikora, nicyo tuba dushatse kuvuga. Mwese nkabikora mu cyumba cyawe na mama? Ukagenda uba usasiye mu cyawe noneho. Oya, none se wajya mu cyumba cyanjye? None se? Ubwo uraryama mama yaje. Si umwuga byaramwe, ariko uzi ko umaze kubona impamvu urugo rwakunaniye? Nugusasa bikunanire. Mwese daddy, mama Oya. Nawe. Ahubwo Mama. mu diaspora yari yaragowe. Mama nawe uhari. Kugeza ubu ngubu ntabwo uzi gusasa. Ariko umva ikibazo gihari. Okay, basi kugira ngo nanjye ntesitinge nk'umubyeyi wawe, kugeza ubu ngubu reka ndi mu rujijo, sinzi ngo umwana wanjye yararenganyijwe, sinzi ngo umukwe wanjye yararenganyijwe, ubu sinzi umuntu uri mu makosa. Nagiye kubona mbona uraje unyituyeho, uza umbwira ibyawe, ariko nta feedback mfite y'umukwe wanjye, cyane ko yagiye akanahera. None genda basi unsasire bibe nk'ikimenyetso, jyewe noneho nasobanukirwe niba koko yaranakurenganyije. Ntabwo musasira. Wasanga nta n'ibyo uzi, ni ukubera ko ntabyo uzi. Ndabizi, ariko si musasira. Ntabyo uzi. Ahubwo reka nigire no gukomeza kwitekera. Njyewe ntabwo, njyewe ni gute najya gusasa mu cyumba cya mama? Nk'umubyeyi wawe ndimo ndagira ngo nguhe test, ndebe kuko ko wari ushoboye. Wowe uri shangazi. Sinakuwe ko nenda kuguha pasi. Nese? Kandi Wowe ntabwo uri shangazi. Kandi uri murihemukira. Ntabwo uri Sinari ngiye shangazi. Uzabwire shangazi azaze. Sinari ngiye kuguha pasi. Uzabwire. Ubu se aho yambwiye nk'umuntu w'umubosi dukorana, ukajya wihatishwa ibintu turimo kuganira, nk'umuntu w'umubosi dukorana, nzamuba akabona umukobwa mwiza ukeye, ariko agasanga ntuzi gusasa. Ariko igihe cyose ko ushaka abakwe b'abakire. Genda usase, jyewe nimpagera nkabona hari icyabuze, cyangwa mama akaza akabona hari icyabuze, azakugira inama y'ukuntu uzabikemura bitazongera kukugora nk'uko byakugoye. Ntabyo nkora, ntabwo njye najya gusasira data umbyara. Ushaka unyirukane mu rugo rwawe, ntabwo njya gusasa. Ese mwana wanjye, ko wajyaga wubaha? Ariko kuva twabaho muri iyi si. Ariko ubundi ari so, ari n'umugabo wawe, ninde wubaha kuruta? Nubaha data. Nuko rero niba ushobora gusasira umugabo wawe, genda usabisire na so. Ndarangije. Genda usasire na so. Ndarangije, ahubwo reka njye guteka nirire. Ukagenda, ugenda usasire. Ntabyo nsasa, nushaka unyirukane. Njye kwitekera ifi n'ifiriti. Ntabyo nsasa, ntabyo nsasa. Soni. Karame. Genda usase va mu hataraza ugasanga birangije. Mama se ubwo yansanze mu cyumba cyiwe nawe? Ese ko twabivuganye? Mama se yakubwiye ngo? Ni test, ariko turagira ngo ukore test. Mama yigeze akubwira ngo ngiye kubasasira? Reka nkubaze. Reka nkubwire. Ugiye gushaka umugabo. Masenge. Mva imbere. Masenge niwe Mva imbere. wabigiyemo. Mva imbere. Ntabwo ngenda. Umva nkubaze, ujya gushaka umugabo, guteka ntabyigiye muri uru rugo? Yego. Genda wige no gusasa rero. Niko. Hari ahandi hantu uzabona étude? Erega. Icya mbere nakuriye amashuri. Masenge niwe Uriga. wabinyigishije. Masenge yanyigishije gusasa, kandi ntabwo nagusasira mama adahari. Nushaka unanyirukane. Soni, Soni, Sonia, Soni. Karame. Usigaye muhamagara ukanyihorera. Karame. Genda ugerageze, ugenda ubigerageze kugira ngo wowe ntabwo wifuza ubuzima bwiza. Ese ubuzima bwiza gusasira dada birimo? Niyo umuntu afite itungo, mbere y'uko arigurisha arabanza akaryahirira, rikarya rigahaga. Iyo pasi uzayihorere, uzareka kumbwira pasi. Ese ko murabaye? Nubu ni iminsi mibi igera nabi. Yego, ndumva. Tugenda mo imbere nirebera umupira, wowe urabona uri televiziyo. Ntabwo nkumva Genda. imbere. Genda, genda. Oya daddy, njye ntabwo nkumva imbere. Mama yanjye none. Nyoko niyaza agasanga wandambitseho umusaya aravuga ngo iki? Ntunaniwe no kunsasira, ahubwo ukaza kundyamaho. Ari ukunsasira no kundyamaho ni ikihe cyoroshye? Se none ubanza murapfushije. Soni. Karame. Nakubabaje? Pole. Pole. Sonia, Karame. pole. Kongera uteke mama wataza akaburara. Urakoze. Yego, wihangane. Eee. Gira vuba. Gira vuba mama ataza agasanga nta kintu wakoze. Nanjye reka mbe ndeba uno mupira wa Arsenal.